bati ndetse na gatabazi gatabazi wahoze ari gavana gatabazi saba umukono nuko nubwo nawe naramuhamagaye gatabazi iki yasize ibintu yasa naba pe nawe umukono uri igisambo gusa No, ugomba kuba utazi n'icyo uri cyo ukaba umukono ati urumva atega ati nakindi kintu numvaga muri kubusambo no mu babikinisha mu mutwe rimwe na rimwe bibwira ngo mumenye ngo murakinira murakinira ku makara ari bubotse arabatwika ngo bishoboka ibintu byo kugarura ikintu cyo kwironda kugera gute tuzi ibyo icyo byadusigiye ntawe twakwemerera ko bisubira ejo bunda so ngiye kumva numva kandi ndabaha n'amakuru ugega mwumve iminsi yashize nahamagawe n'umukuru w'ingabo arambwira ati hari ba ofisiye nafunze kubera ko bari bari mu bintu bitasobanutse ndamubwira nti ni ibiki ndamubaza ni ibiki arambwira ati ndetse umwe muri bo yari yaratumwe hanze ku kazi tenagiye kumva numva ngo ari hano yarabeshye aza mu bintu ati naho ati hari ibintu biri muri aka karere yajemo izi ni ibiki ati ngo hari ibintu yazamutse by'amoko amoko moko byasubiriye kandi abahutu abatutsi bya bindi byarimbuye u Rwanda icyo cyamuzanye hatoya ati noneho bifite indi ntera tamaze iyo ntera noneho ni iyihe nibwo ambwiye ngo hari abantu hari ukundi babyita mu kinyarwanda ubwoko ubundi ni rusange bivuze ibintu byinshi ambwira ati hari abantu ati ngo bitwa bakono bashaka kwimika umwami wabo ati wo amwenze okay ibyo bikiraho ibyo ndabyumva bashaka kwimika abami abakono n'uwo musirikare niwe byamuzanye abandi bo hari ubwo wabyihengagiza ukavuga tuzambikurikirana hanyuma ariko urambwira ngo uwo musirikare uwo mukoroneri yaje muri ibyo ati rimwe ntiwageze neza kumufunga kubafunga yari yafunze bari nka babiri cyangwa batatu ntiwageze neza kubafunga ariko mukurikirane mumenye ikibazo icyo ari cyo mumbwire kirenzeho ni kuko iyo ibintu bimeze bityo haba hari ibindi birenze biri inyuma nicyo kintu cyahereye cyo kukiza mu gutanga kandi koko twaje gusanga ibintu bindi byinshi birenze n'ibyo ubwo ndaza kubigeraho nabyo barakurikirana ngiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara nabwo ariko bamubwiye ko wafunze umusirikare abasivili bo bari babirimo byagenze gute ubwo arambwira ati ni nkumbwira ati abasivili jye simba ashinzwe ndamubwira nto kintu ibyo ndabigufasha noneho ibyo bindekere ngenda abashinzwe bose so mpamagara za minisiteri
Bishinzwe baza mu nkurikirana ibi bintu mumenye niki. Ah, atangira arambira eh nakanaka yarariyo, nakanaka yarariyo, nakanaka eh nande. Akambira akambira bamwe bavuye I Kigali, bavuye muri capitale. Hano gware bahano. Abandi na abacuruzi, abandi na aba Buru yaramuze ngumwe muri abasirikare yari mu mutumwa bw'akazi mu mahanga ariko aza kubeshya agaruka mu gihugu kugira ngo abone uko yitabira uwo muhango yababawe Yego rakangu susa karangwe furize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza ahuri mu bice binyuranye by'isi ndakwifuriza kugubwa neza ku muntu utameze neza ndamukomeza ndamubwira yuko mu buzima tubamo niko bigenda hari gihe biba byiza hari n'igihe biba bibi by'umwihariko nkunda gukomeza abantu batamerewe neza ndabakomeza yemwe ba niwangaba ndi kureba ku ruhande ntago ari mwebwe mvuze mwo kabyaramwe mu nkurikiye nibwo buzima niyo si muri weekend nkuko bisanzwe iteka iyo nyagasani yaduhaye umugisha tukaba duhumeka kwa gatandatu dukora ikiganiro makuru hanyuma ngatangira mvuga nti isabato nziza n'uso munezero maranata ubwo nibyo Mwami Yesu naze. Last weekend. Maranatha raki. Mwami Yesu naze. Mumbabarire. Ku cyumweru wigishize nagize amahirwe yo gukora ubukwe bw'abadivantiste b'umunsi wa karindwi barishimye cyane kuko navuzemo na za zaburi nashyiragamo n'imitoma ya Gikristo ku buryo navugaga ngo uri iriba ryo hagati y'imirima uri isoko y'amazi antembamo. Umugena gahita yishimye. Akishima cyane avuga ngo uriya mu MC no mu ijuru. Last Sunday yari byiza cyane. Ariko akantu kanshimishije cyane nuko habayemo deuxième mita. Habaye na finale. Habaye na ntuza. Apele ufite yahuye na Gadi. Habaye full time. Habaye full time. Aravuga ati rero muri ihangana yuko twabicishije intuza muze tubereke aho biri buze kubera. Umugabo witwa Sam aratuzamukana adutwara hariya. Hano hitwa haruguru yo kuri rezirondere hari ishuri rishyashya ryitwa Highgate bahagataho ngara tubura ngaho ni mugende babaho icyo mushaka twari abantu nka 210 biyomoye ku butegetsi bw'abadive ngaho nuko rero nangize ngo biyomoye ku butegetsi bw'abakozi ngiye nahise nsaba ntuza ngiye nahise nsaba panache kandi namukanye niyo ari muranywa ngo harashyushye ariko meze neza cyane ndashimira imana cyane bikomeye ndasuza n'abantu bakunda ibiganiro byacu ntabwo neza ko tugira abafana benshi ndugu tugira bategereje kino kiganiro oya barahari cyane bavuga bati nguyu amazina yawe kubona ukuntu bakwita karinganire nguyu karinganire cyangwa metre na ribo hari umuntu umwe uba mu Bwongereza wenda buri hari nabandi benshi ba mu Bwongereza baze kwerekana muri comment uwo muntu madamu we ejo twahuriye hano nane nayoboye ubukwe ahantu yitwa kuri Heaven Garden ubwari ubukwe bwari bwahuje abavandimwe babiri umwe witwa Sylvie umuvandimwe yarongoye umuvandimwe se oya abavandimwe banje narengize ngo muri famiye nagize umwakoze Sylvie rero yari yashakanye na Patrick hanyuma mpurirayo n'umudamu wo mwijuru uturuka mu Bwongereza abageni kwa kundi bashyizemo agapoze nanjye nta kintu ndimo kuvuga araza aransuza cyane ndavuga ngo nkurikirana ku isimbi umugabo wanjye arabakunda cyane buri wa gatandatu abazi neza yuko kubera iki duhuye n'abantu bahita batubwira ngo umugabo wanjye n'abana baragukunda nk'abadamu mwe ngajye mutubwira ko namwe muri rero ngo iyo buri wa gatandatu abazi neza yuko hari amakuru ari buze gukura ku isimbi TV ibyo mubwira ntago ari gutwika ni ibintu byabaye uwo mugabo ngo bamwita Bosco ngira ngo bamwita Bosco Raki twinjiye mu kiganiro. Ubwo umeze neza. Kwinameze neza se akomeje guhabana imyambaro yanditseho. Guhabana imyambaro yanditseho ejo bundi yakoreye iyo bita Copa Telecom yamuhaye ikiraka nagana imyambaro myinshi ni mu rwego rwo gutegereza yuko bazamuha iyindi nka 415. Yamuhaye. Akareba yuko. Natwe twamuhaye 170. Tugiye none gukora imipira yanditseho ngo Road to 1 million. Road to 1 million subscribers ya Simbi TV. Queen isa afite umwanya ngo tumuhakaze. Queen ifite ikintu yereka abanyarwanda kuko arimo arakora imyenda yanditseho arimo arakora n'amashati ndetse turateganya no gukora indi myenda myiza cyane tuzambara mu mwaka utaha izaba irimo ibara ry'ubururu n'andi yandi abirakurikiraho. Umwaka utaha ndetse tugashanyaho n'igipfunsi. N'igipfunsi kimeze gutya. Tukagishyira nk'iburyo cyangwa se haraho kijya.
nuko yitwa Rakimurekezi asanzwe ari umu MC mwiza cyane ariko uyu munsi tugiye gufatanya mu kiganiro makuru asanzwe ari n'umunyamakuru nuko bisanzwe muramumenyereye habaye impinduka muri guverinoma niyo nkuru nyamukuru navuga ngo muzaranze cyumweru habaye impinduka muri guverinoma hari abaminisitiri bashya twabonye hari n'abahinduriwe minisiteri bajya mu zindi by'umwihariko Lucky nize impinduka zabaye nkuko bisanzwe nyakuba perezida wa repubulika nkuko abihabwa n'amategeko cyangwa byemererwa n'amategeko yakoze impinduka zitandukanye n'ubundi kuri ya Europepa twamenyereye cyane muri covid twahoraga tuyitegereje tuzinze ko ari impinduka shobora gushyira ubuzima bwacu ubundi kera byatangazwa kuri radio Rwanda yego ariko n'ubundi n'itegeko bigomba gutangazwa mbere mbere kuri radio y'igihugu nitangazo rero n'ubundi ryasinywe na nyakubahwa Dr. Edouard Ngirente akaba ari minisitiri w'intebe ariko mu izina rya nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ndagende rero mbagaragariza umu minisitiri ku wundi ndetse n'abandi bayobozi muri rusange mbere uko bagiye basimburana ndetse naho bahoze perezida Kagame Paul yakoze impinduka mu bagize guverinoma aho Dr. Uwamariya Valentine wari minisitiri w'uburezi yagizwe uburinganire n'iterambere ry'umuryango hanyuma Gaspar Twagerezo agirwa minisitiri w'uburezi ni inkuru turi gusoma kuri Rushyashya yego muri izi mpinduka kandi Major General Albert Murasira wigeze kuba minisitiri w'ingabo yagizwe minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi hanyuma Kayisire Marie Solange wayoboraga iyi minisiteri agirwa umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu nabonye ku mbuga nkoranyambaga zigeze zitandukanye baragiye bavuga ngo Major General Albert Murasira uyu mwanya uhawe Major General ngo umuntu yawufata nka demotion cyangwa se umuntu yavuga yuko ahawe umwanya mutoya ugereranyije na ministeri oya ministeri ntabwo ari oya nge kubwanye ikintu nahise ntekereza navuze ngo Major General nubwo amuha umurenge haba hari impamvu bamuhaye none se ntibahaye uwari IGP wari umuyobozi wa police kuyobora intara akajya kuyobora intara y'amajyepfo ntabwo ari ukuri donc Perezida wa Repubulika ntago yaguha umwanya yagusubije hasi ntago aricyo bivuze nta nubwo hatinze nyuma hasohotse n'itangazo ryo muri Meteo Rwanda rigaragaza yuko tuzibasirwa n'ibiza hagiye kugwa imvura nyinshi cyane ngeza biri hagati ya milimetero 338 mu gihe ushize yari kuri milimetero 208 uruze ngo yiyongereho milimetero 100 sinzi ukuntu bazipima bisobanura ubwo sinanye nibakoresha metero ariko Meteo Rwanda uzagenda uyisanga cyane cyane ahantu hamwe na hamwe bafatira ibipimo haba hari akantu kizengurutse nyine niba ariko windi vene ntago mbizi ariko barometa simbizi nange imperuka geography kera kagitumba high school hanyuma rero iyo umaze kureba uburyo Major General Albert Murasira agiye muri ya ministeri biragaragaza yuko ashobora kuzakenera ubufatanye n'inzego zigiye zitandukanye kuba Major General ashobora guhamagara Sabe akamubwira ngo umbwirira abantu bo ku Isimbi TV yuko bakwiye kwirinda ibiza byamworohera cyane kuruta uko Shema yamuhamagara yagiriwe ikintu komanda ya gisirikare ikindi kuba yahamagara mechanized cyangwa se engineering byamworohera cyane kazi chain of command oya buriya impamvu ko mbitekereza iriya ministeri irakomeye kubera ko ni ministeri y'ubutabazi bwihuse donc ikora ubutabazi yego mu butabazi rero gushyiramo umusirikare burya ntago ari ntago wibuka ko na General Gatsinzi nawe yayoboye rayo cyangwa yayoboye impunzi yoboye impunzi yoboye impunzi y'ibiza no gucyura impunzi yego si byo se yego nuko rero nta Major General ahantu hose yajya yahajya agiye gukora igikorwa gikomeye kindi rega umwambaro ntago abaye uvanyemo addition to that he is not retired yego ntago ari umusirikare ucyuye igihe aracyari ni service so kuba yaroherejwe hariya navuga yuko yagiye gushyirayo ingufu nyinshi cyane reka dukomeze rero nyuma yo kuvuga kuri impinduka zabaye kuri Major General Albert Murasira yigeze kuba minisitiri w'ingabo akagirwa minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi ahangaha turabona Kayisire Marie Solange wayoboraga iyi minisiteri akagirwa umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu hari rero Professor Jeannette Bayisenge uramuzi cyane wari usanzwe ari minisitiri w'uburinganire n'umuryango yagizwe minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo niyo bita mini y'abakozi ba leta n'umurimo yayindi musabiraho akazi ahubwo iyo mwatwambuye irere Claude wari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi ushinzwe ikoranabuhanga n'amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro niwe wagizwe umunyamabanga wa leta muri iyi minisiteri Janine Munyeshuri yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'imari n'igenamigambi ushinzwe ishoramari rya leta no kwemeranya imari Eric Rwigamba ari minisitiri w'ishoramari rya leta yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi hanyuma Dr. Claudine Uwera agirwa umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ibidukikije Sandrine Umutoni banagarutseho mu irahira siyo bavuga yuko bongemo amaraso mashya nk'urubyiruko muri minisiteri yarasanzwe ari umuyobozi w'umuryango Imbuto Foundation we yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko
Mu bandi bayobozi bahawe inshingano harimo kandi Nadine Gatsinzi Umutoni wagizwe umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe kugenzura yubahirizwa n'ubwuzuzanye bw'abagabo n'abagore mu iterambere ry'igihugu abasimbuye Rose Rwabuhihi wari umaze igihe muri uyu mwanya. Umwanya Nadine Gatsinzi yarasanzwe nko kuyobora ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana wahawe Asumuta Ingabire wari usanzwe ari umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Munsi rero hari amafoto agiye atandukanye, iyi nkuru yatambutse ku binyamakuru bitandukanye uretse ko tuyisomye kuri Rushyashya, ariko noneho yanatambutse ku gihe igihe itambuka kuri Kigali Today kumvaho nshya ndetse no ku bindi binyamakuru byandika inkuru zo mu ijuru. Dore natwe turayitambukije. Natwe turayitambukije. Hanyuma ntabwo nabura kugaruka kuri Major General Retired Dr. Charles Rudakubana wagizwe ambasaderi uhagarariye u Rwanda muri Angola. Tutse ko ministeri muri Angola ni SG Gasamagera Rarisi. Yego, SG ni uhaya. Ampris Docteur, Docteur Gasamagera Rarisi wanagize isabukuru y'amavuko y'imyaka 60 ngira ngo n'icyenda ko yavutse mu 54 tariki 25 Kanama. Yego. Akavukira mu ijuru hari ya murenge wa Mbuye. Nuko. Hanyuma rero ejo yagize isabukuru. Tumwifurije isabukuru. Isabukuru nziza SG. Nyuma yaho gato yabari boherejeyo afande Karamba waje kujya muri Ethiopia. Hanyuma rero abantu bagiye batangaza bavuga ngo kubera Angola ngo ubuhahirane ifitanye na Congo ngo Angola yaramwanze, ariko biza kugaragara yuko byagezwemo uruhare na Leta yuko ashobora kuba yajya handi hanyuma hariya hakajya Major General Retired Dr. Charles Rudakubana akaba onkire wa Rugangura Axel. Imana ishimwe. Yego, ndumva ibyo ari byo byose Gatsinzi namuvuzeho, Asumuta Ingabire namuvuzeho, Margaret Nyagahura waba wari ambasaderi uhagarariye na ambasaderi uhagarariye u Rwanda muri Hongiriya. Bibutse yuko mu minsi ishize umuyobozi wa Hongiriya yari ari mu Rwanda. Ubwo ni bya bintu by'ine byo kwambutsa amahirwe by'umwihariko ku Banyarwanda kugira ngo bajye guhahirayo naho bahagire urundi Rwanda. Ubwo Abanyarwanda bajye muri Hongiriya barasangayo Margaret Nyagahura. Yego. Hanyuma nyuma yuko tubonye izo mpinduka, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiriye uruzinduko mu ntara y'Amajyaruguru by'umwihariko mu turere twa Burera na Musanze. Yahereye Burera arusoreza mu mujyi wa Musanze. Turahera muri rya torero nyine ryabereye inkumba ryari ririmo abanyeshuri basaga 400 barimo abiga hanze y'u Rwanda no mu mashuri ya hano mu Rwanda. Yego. Ni inkuru ngiye ndi busome kuri Kigali Today sinzi aho wayibonye, ariko irahantu hose, irahantu hose no ku rugwiro hari information zitandukanye. Yego. Angaha bavuga ko Perezida Kagame yasabye intore zisoje itorero guharanira kwigira no guteza imbere igihugu. Hari abayobozi bagiye batandukanye, gusa cyangwa ikintu nakunze ni setup y'uburyo abayobozi bicarana n'abariya ba reka mvuge ruriya rubyiruko ruba rwatojwe. Urubyiruko rurenga 400 ku buryo bafata umuyobozi akagenda yicara urebye mu maparato akicara n'abanyeshuri, akagenda yicara minisita wa mintu umwe akicara n'abanyeshuri, urubyiruko akicara akaba afite abo bicaranye nabo. Utuma twishima Docteur wahoza n'abazwa impamvu ibiryo bitaryoshye muri USCO. Nabonye nawe ari mu banenzwe ko yakoze urugendo rw'amaguru ajya gukora yararugoze se muri Kyoto kongonere kandi atuma twishima nta mpamvu yuko ajya kuramya ubukene. Hanyuma Perezida Paul Kagame kuri uyu wa gatanu rero ubwo ni ku itariki ya 25 Kanama uyu mwaka wa 2023 yasoje itorero indangamirwa icyiciro cya 13 ry'urubyiruko bari 12 bari bamaze iminsi 43 mu itorero Inkumba. Bari bamaze iminsi ingahe? 43. Ntabwo ari iminsi mike mu ngando Silver Play. Ni ibaze iriya myitozo ya gisirikare ubyuka saa 9 wirukanka. Cyokora bashimye yuko twebwe twayikoraga duhetse igiti, twazindukaga duhetse igiti bakitaga sirahase niko wowe ntabashaka kwita igiti ukabihanirwa kugeza mugenzi wawe ukabihanirwa kugeza muri wowe mu mutwe binaje ko ari imbunda koko irasa bakurizaga igiti bakagitema. Nuko mu minsi 43 rero itoroshye urubyiruko rwagize gutya rura graduating. Icyo nakunze hari harimo n'abana b'abayobozi bambaye uniform buryana n'inzi yuko baranyuze zira uniform was deposit bana bigishe barazitahana. His Excellency arabivuze muri speech aravuga ngo muzayizinge neza nimuranyuza muyibike kuko aho nimuyijyana aho mwabaga ntago bizabagendekera neza aho muba hanze. Atari ko nimuyisiga ahangaha nabwo muzabimenyeshe RDF kuko neza ntago izaborohera. Nibyo. So ntago nari nzigiyeho yuko bayivanamo bakayisiga. Numva hezeze. Ntago uzi ko bayisiga? Ntago uzi ko bayisiga nyine hariya. Barayisiga. Yakubaho rero yavuze yuko bazamenyesha MINADEF RDF yuko bayifite. Barayibahaye barayijyana. Niko mbitekereza.
nyuma yaho nago nzi ko byagenze nago nzi ko nta makuru mbifite ariko icyo nzi cyo nuko iyabigarutseho aravuga ngo muramenye ni muyijyana ho muba bazababaza impamvu mufite imyambaro ya gisirikare y'ikindi gihugu atari ko nimunayisiga iwanyu muyizinze neza muzabimenyeshe RDF kuko nayo niza ntizaborohera none no perezida yaranababwiye ati abanabishaka ababishaka muzagaruke mukore mwitozo noneho wanyawo ikindi cyashimishije murase apana kuba warasa amashaza gusa bari abantu 112 bari kumwe n'abayobozi batandukanye ministre amino umwe ariko umudozo udodera amino umwe anzara gose zaje muri mpore ariko ambabarire nta ne kubika gahunda ye zaje nkubikira imbehe nka mpore hari ya rwose wa muntu watekeye abantu nabi nawe ikabije ishobora kwiyubika anzara ari udodera mu 7 yarahombye cyo muntu dodera mino umwe rwose yagerageza rwose akagigene neza agashyira uje ubuno amashati ya excellence yambara can you please compare oya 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 hari ukuntu abantu bambara bakaberwa uko baba wambaye kose umwe ruturutse bukuru kwira hose perezida Kagame rero hari umwana wavuze ngo rwose ubugufi bwa ati se twebwe koko bacita bizaje bigenda gute shita magic ati shita magic twebwe bimeze bi abantu tureshya na shita magic kandi no muri na ryahuriro na cyagenda na ya hari kuntu aganiriza urubyiruko nkuko aje wandi byabaye du celebrating imyaka 10 iriya gahunda iriho urubyiruko rwahuye na perezida yego is connect ubushize nabwo muri 2019 mbere ya covid hari umukobwa nawe wakibaje aravuga ati ngiye rwose mu buzima bwanjye numva nshaka kuzajya mu gisirikare ariko uburebure bwanjye budahagije ni ikibazo actually ubona yuko igisirikare cy'u Rwanda ni igisirikare cy'umwuga navuga yuko abantu bajyamo banabyishimiye cyane kubera yuko ni igisirikare gitembere kandi kinakunzwe n'abaturage kuko bana gifitiye n'icyizere ku buryo aho perezida hose agiye by'umwihariko mu rubyiruko rumugezaho ubusabe rw'uko by'umwihariko bahura n'imbogamizi zitandukanye by'umwihariko hari ngira ngo n'ufite ubumuga bwo kutavuga nawe wari wasabye waravuga ngo natwe dufite ibyo twakora twakwereka abanyarwanda RDF zabitekereza uko icyo nzi cyo hazaboneka igisubizo turebere uburyo natwe dushobora kujya mu gisirikare tugatanga umusaruro mu ngabo ariko his excellence abagufi yababwiye ngo kiza abagufi yarabwiye ati n'ukuntu mwibarangura neza ku butaka bagufunde yavuze ati ukuntu mwibarangura nka shita maji ati kweri ati ukuntu mwinjira mu gifaru mu buryo biboroheye ati kandi barebare metere ibyiri ati bisa nk'ibigoranamo hanyuma mwebwe ntibabemerere ati iyo mbogamizi ntago nari ngeze ariko ndaza gusaba abantu bashinzwe biraza kuba igisubizo rwose kuza kureba uburyo abantu bareshya na shita magic barwanira ku butaka barwanira ku butaka bareshya nka harya wa mwana wo muri kwa Mercy hariya bamwitande muhinde muhinde uje uvuga ngo ngabarebana neza nibuye ku buryo adashobora gusitara eh rero his excellence yavuze ngo kuza muri ziriya ngando ni nk'umugezi bavoma mu bubenye bugiye butandukanye no kumenya ibitekerezo byubaka igihugu cyabo mu rwego rwo kugira ngo bagiteze imbere naho baba babe mu rundi Rwanda hanyuma ijambo nk'uko yagarutse ku nama nyinshi zigiye zitandukanye ariko navuga ko hari ahantu hayirayitinze cyane aho yavuze ati nibaza uburyo ubana n'abazungu hariya abazungu bakaba ko baje gufasha bene wanyu ahangaha ugasigara hariya uvuga ati twebwe twahoze hariya iwanyu mu Rwanda twarahaje n'abantu twafashe mu murenge runaka uwo nguwo kandi murakorana se muhembwe amafaranga angana se murarinda cyangwa unamurusha umushahara birashoboka cyangwa unamurusha umushahara we akaza gutanga support wanyu wowe waranyuze ukigumira aho ngaho ariko hari abana benshi nagiye mbona ni yavugiye ati mwoka byaramwe mujye mwifata neza ku buryo ikintu kijyanye no kunywa ibintu bibangiriza ubuzima mu kigabanya cyangwa mu kihorera rero ntekereza yuko ziriya ngano ziba zigamije guhindura by'umwihariko imyumvire n'imirerere y'abari y'abana ku buryo aho bagiye haba hanze ndetse n'aha mu Rwanda bazajya bagira imikorere myiza ndetse no kumenya indangagaciro na kirazira ariko noneho n'imyitwarire myiza ya gisirikare tuzi neza igisirikare kigira discipline iyo babambitse iriya myambaro bababwira bati ni mwambare discipline mwambare urugamba aho mugiye mukore neza cyane kurushaho muri intangarugero aho ngaho uwo munsi ni nabwo yavuze ko mu ihuriro yahuriyemo n'urubyiruko muri hano I Kigali imbere y'uko ajya I Musanze hari resto yagaburiye nabi urubyiruko benshi bakarwara benshi rwose ngo batashye bari muri samete batashye birukanka bavuga bati reka tujye mu rugo Youth Connect yabanjirije iriya nanjye nari nayitabiriye akenshi narakubonye are you sure ubyibuka ko twanagufirimye reka sha urabyibuka raki nanshize ngiye kukubona ko nshobora kubona narakubonye Robert yaragufirimye nibyo ndabyibuka koko wari uhari muru rero icyo gihe muri Youth Connect hari abantu
benshi cyane. So abantu bategura amafunguro rero nkurikije uko nabibonye barayategura akayashyira muri takeaway. Noneho urumva niba bamazira nk'iminsi ibiri bayategura niba ari umunsi umwe simbizi. Ariko bamaze kuyategura baragenda bakayashyira muri ya matente ari hanze yahabereye inama. Noneho gasanga amaze umwanya ategereje. Ntekereza neza yuko n'abayategura bashobora kuba batayategurana isuku ihagije kuko niba afashega niba yambaye ga rimwe na rimwe ntibanayambare urashyiramo umugati ushyiremo keke ubonye rupakire ikindi ntekereza yuko kurwara kugira intoxication alimentaire ari ngombwa kubera ikibazo cy'isuku n'umwanya munini bimara bitegereje ababifungura kubera yuko biba byanakonje ku buryo bacteria byoroha kuba byajya mu bityo bikaba byatera indwara. Perezida yavuze ko rero hagurukije ministre Dr. Abdallah Utuma Twishima aramubwira umuganga Dr. ni gute abantu se buriya biba byagenze bite bashobora kurwara kandi kubyo abantu barya ibintu bisa nabi hari excuse ariko ibyo ntago bikoraho ko abantu barwaye niyo mpamvu perezida yavuze ati uyu muntu agomba kubihanirwa. His excellence rero ari hariya mu ndangamirwa icyiciro cya 13 yabigarutseho arabaza ati se mwebwe mwaryaga gute cyokora bavuze ko baryaga neza eh barabisobanura ati kuri breakfast mwafataga iki imbuto ariko inyama zikaza nyuma ati inyama zo n'ubundi ntacyo zifite zibwira abanyarwanda basinga bwo ati saa sita kuri arrange ya mu gitondo ngo bafataga n'imbuto ngo bagafata kuri arrange ya saa sita arrange ya kumanywa ngo baryaga ibiryo bindi bigiye bitandukanye biriho inyama bakarya n'amafurui hanyuma nimugoroba ngo bakarenzaho ka cyayi tubyo byo nabyo tariko cyane cyane amafurui habaga hari n'igikoma cya mpinga nzima nacyo n'icyaburaga yego kirimo amasaka bakabakubita ku mvange ya sosoma cyangwa se ya mvange mbamenye ajya yamamaza bitaruvubata bakambwe. Nuko abayobozi rero yarasanzwe bizi yuko kirari ikibazo aravuga ati bisanzwe biba ariko noneho abayobozi bakabyihanganira avuga yuko amafunguro ko adakoranywe isuku ihagije ari umwanda ntaho bihuriye n'ubukene ahubwo biterwa n'imitegurire itari myiza. Ni nkuru yanditswe na Ernestine Musanabera hariya kuri Kigali Today tunamusoze twambuke hanyuma tugaruka i Musanze tujye muri bariya abantu barenze bagera kuri magana hagati ya 180 se wewe tugaruka i Musanze yego kuko yavuye Burera ajya i Musanze ari nabwo yavuze ukuntu ihamagaye gatabaza ati niko gataba nawe harya ukaba umukono ati urumva atega ati tunakirikira numvaga muri ku rusambo ati je numvaga ari igisambo gusa rakiri kibazo cy'abakono cyabaye cyararanda ariko perezida agisobanuye ejo ni nk'umuntu mukuru yahereye muri za 60 azamuka ayo mateka yose urwo rugendo ukuntu bafashe umwanzuro wo kubohora igihugu n'iki byose Rwanda ruriyubaka hanyuma igihe kigeze abantu bamwe bati twebwe tugatora umwami uduhagarariye mutware oya perezida yavuze ati bavugaga bati twebwe umwami wacu ariko ikintu cyamugize umwami burya ngo nta mafaranga yifite uriya mugabo ngo nta soko na rimwe mu majyaruguru cyangwa mu burengerazuba atarimo ngo niwe wenyine bariho ngo nta kindi kintu cyamugize burya umutware. His excellence yaravuze ngo mukwiye kwitonda baguha ikize His excellence yaravuze ngo mukwiye kwitonda cyangwa se murabo kwitondera byombi kuko yaravuze ngo icyo gihe yarimo aganira n'abavuga ari kumvikana aravuga ngo abavuga ari kumvikana iryo zina dukwiriye kurikorera urumva ugomba kuvuga ibintu bizima gukora ibintu bizima kuvuga utareba ingaruka urasenya wamenye ukuntu ikibazo cy'abakono cyamenyekanye bwa mbere perezida yabisobanuye muri video itamazeho umwanya munini oya video iriho nako video yamazeho umwanya munini ni ukuvuga ngo asobanura ukuntu yakimenye ikibazo umugaba mukuru w'ingabo agiye kubona na telefone y'umugaba mukuru w'ingabo uranahise ntekereza ukuntu bahamagara umva nshaka kubimenya afande CDS aramuhamagara ati afande rwose ati niwe mugabo w'ikirenga atafande ati hari abakoloneli nafunze ati se bimeze bite ati bagiye mu bintu by'abakono ati z'abakono bakaba bake naho aramusobanurira perezida ati se byagenze bite CDS ntabwo yamuhaye ibisobanuro birambuye uko bikwiye we yamubwiye iby'abasirikare yafunze kugira ngo perezida ataza gutungurwa hanyuma bakora iperereza basanga ari ibintu by'uruhererekanyo bibi cyane birimo n'amoko hututsitwa ego ko
ati nagatabazi yararimo bati narunaka narunaka reka nkuvuga namaguru yaramuze ngumwe muri abasirikare yari umutumwa bw'akazi mu mahanga ariko aza kubeshya agaruka mu gihugu kugira ngo abone uko yitabira uwo muhango yababawe ariko uwo ngo nawe ntabwo yorohewe ngo yari kuri mission yari mu mission icyo mwebwe abasirikare mwita ngo ku mission ingabo za Yesu uzagiye mu Kongo niri twebwe sibyo Kongo niri yari kuri mission uwo musirikare yari kuri mission hanze y'u Rwanda imagine asaba uruhushya abeshya RDF ko ari ikintu cyihutirwa aje mu hano mu Rwanda yego nyine defi muhuru hushye tugenda rwose cyo muri icyo kibazo ageze mu Rwanda ngo afata imodoka ihuse eto yigira mu Kinigi enso RDF na parake uko byagenda kose ubwegeye mu modoka ya RDF nawe yari muri babandi ari vere militaire burya se nawe yigira gutya se basobekeranya na nyakubahwa ministre ngo yaramubwiye ngo yabwiye umukuru w'igihugu ko ibyo bintu abasirikare bari bagiyemo ari iby'amoko ko bifite intera ndende atarambwira ati hari abantu bitwa bakono bashaka kwimika umwami wabo n'uwo mukoroneli wagize neza kumufunga ntariko mukurikirane mumenye ibirenze ibyo Perezida Kagame ngo yabajije umugabo w'ingabo abasivili bari bitabiriye bo icyo gikorwa icyo yabakoreye kuko abakoroneli bo yari yabafunze undamusubiza mu magambo yumvikanisha ko adashinzwe abasivili aseka Perezida Kagame ngo yamusubije ko abasivili agiye kuba mufasha kuko bose we arabashinzwe niko guhamagara inzego zitandukanye abasaba ko bikurikiranwa batangira kumubwira amazina y'abantu bitabiriye barimo na nyakubahwa wahoze ari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu wanabaye gavana w'amajyaruguru ati se gatabazi byagenze mukadamukuru bwana gatabazi Jean Marie Vianney kandi umubare munini ngo ni abantu bo muri FPR ati nasanze benshi ari abo muri FPR ndabahamagaza nti ni ibiki mwagiyemo ni vice mayor ibi ni ibiki ati barambwiye ngo urumva urabona uruhushya ninde wabitangiye uruhushya yumvikanishaga ko uwo vice mayor wamusanze wakuye ku mirimo ye bwana Andrew Rucyahana mpuhwe ari we wari ukwiriye gusabwa uruhushya ariko ko atari azi watanze uruhushya mu gace ayobora turukujana none se ubwo nibyo perezida yavuze yaramaje ati se mayor numvaga ariwe utanga uruhushya ngo urumva ngo urabona ngo numvaga abura igisobanuro ati nti ubu koko mwarironze mushyiraho umuyobozi ntubu u Rwanda ko rufite bene ayo moko menshi nibujya gucya undagashyiraho ibindi baminga nzima babagesera bakabyuka nabo batoye iwabo ubwo kandi niko hagendaga amapolisi namwe babashamba mu gatoro undi n'abapolisi bakajyamo yego niko hagendaga amapolisi abasirikare ba vice mayor n'abakoroneli bakajyamo asoza baza ati mwasigara n'ikihe gihugu asebaramo yuburwa na nta gisubizo bamuhaye yakomeza ati ikintu cyo kwironda mu moko cyaje gute mu bumwe bw'abanyarwanda mu iterambere umukuru w'igihugu yakomeje abaza bari bitabiriye inama ati nitwigabanya mu moko u Rwanda uzasigara ari u Rwanda igikurikiraho muraza kurwana murabirwaniramo murarwanira mu busa mutwara ubusa hasigara ubusa nimwe nkomere za mbere Perezida Kagame yavuze ko akibyumva ibyo yaketse ibyo yaketse nuko hari ikindi kibyihishe inyuma ku buryo yabonaga ko ari nk'ikintu gituritse gihishe byinshi umva ikintu gitangaje nta kintu wumvamo hari ikibazo kirimo gikomeye perezida yavuze ijambo wari kuri cyenda bize noneho yagarutse kuri cya kintu noneho bavugaga reka tugihaye rating yakomeje avuga ati uwo mwagerwa umuyobozi w'umuryango baje no kumbwira ko ufite amasoko yose uwo ni ubona amasoko ya leta kandi bimaze igihe amafaranga niyo yamugize umwami ntabwo ari ikindi ngo nyuma yuko bamwe bakoze agatsiko kabo abandi barwiyemezamirimo mu ntara y'amajyaruguru babuze aho bamenera biyemeza nabo gushinga ibyabo mu buryo bwo kwirwanaho none se sibyo raki ibaze kuba ku buryo byavuye mu moko asanzwe y'abanyarwanda bigera muri ya yandi atatu yazanywe n'abakorone y'abahutu abatwa n'abatutsi ibyo ngo isesengura ryakozwe ryagaragaje n'ibindi bikorwa by'inzangano yo mu ntara y'amajyaruguru ku buryo umuturage umwe yifata akaragira amatungo mu murima wa mugenzi we batumvikana undi nawe akabyuka mu gitondo agafata umuhoro agatema amatungo y'undi yabajije umuyobozi wa polisi IGP Afande Felix amuhoranye icyagezwe ibintu bigera kuri uru rwego niba polisi bo batari babirimo ati bose bose babijyamo mu miryango yabo igiye itandukanye sobanura ngo bamaze kubona yuko habayeho solidarity ikomeye cyane ya bamwe muri ba rwiyemezamirimo bafite aho bahuriye mu buryo bw'amoko ariko babakire nabo bikore ariko nuvuga ngo ubwo bukire babugizwe n'ayo masoko ya leta abandi nabo bikorera twirwaneho sobanura ngo harya umuyobozi wakono yitwa nde
ni Bwana Kazoza yararitayiranye ariko sinzi inteko yarateranye byemeza se ko ko nubundi already nta kintu byari bikibwira abanyarwanda yasabye imbabazi uriya hakoreje hariya mu ijuru aho yarari aravuga ati rwose dusabye imbabazi twivuye inyuma ati ntabwo tuzongera ntabwo ati n'abakono mbavuyemo oya ubwo kose wabuvamo birashoboka ntabwo wabuvamo buri ntabwo ari ubwo kubunda ari nabubi kuko ni inkomoko yawe aho cyane navuga ni mikoreshereze itari myiza yabwo no gushaka gukorera solidarity ishora guheza abanyarwanda by'umwihariko abashoboye nduvuga ngo niba ari soko runaka wowe ukaba umwe bw'umukamufite groupe kandi ikomeye cyane n'iyo soko ni mwirizagana abazasigara ku ruhande first of all bazanungunika bagira umunara batangire gushaka uko nabo birwanaho mu buryo bwabo niba bamwe baragira amatungo baragira umurima w'abana umuntu akaza akakoneshereza arangiza akavuga ati uzi icyo ndicyo yego nawe mu gitondo kazino gufata umuhoro afata umuhoro akavuga ati ngiye umuhoro wanjye uracyaye kubaza ayi gipara mubaza ati birinda bigera kuri uru rwego niba koko abapolisi batabirimo byagenze bite umva ikibazo kirimo no kuvuga ngo abakono bakimara kwihuza ni nabantu babakire bafite amafaranga n'amasoko akomeye mu ya leta mu majyaruguru n'uburengerazuba abandi barwiyemeza mirimo nabo bahise bakora utuntu tw'udutsiko twahanga ibintu bimeze nk'ibimene kwirwanaho ukavuga ati twebwe turi abakonya urumva bagahita bakora groupe no muri za rutsiro bariyo nabo bagahita bakora ntuze aka groupe kabo urumva abagavanazi babisobanuye kuburyo baje kuri turuva basanga icyo kibazo cyo kwishyira mu dutsiko kirenze icy'abakono gusa kuberako abakono bari bafite imbaraga kandi harimo n'ubuyobozi urumva vice mayor ariyo harimo abasirikare bakomeye harimo gatabazi kandi yabaye gavana bana ministre urumva ubuka ko gatabazi ari ngo yigeze guhamagara ravuga ati uzi cyo ndicyo nigeze kugana n'umugabo witwa Mucyo Pascal ibyo uvuga ni byose abe nigeze kugana n'umugabo witwa Mucyo Pascal aravuga ngo muri iriya misango y'ubukwe rimwe na rimwe tuyobora iyo umusaza abwiye mugenzi we ati ubundi uri umutunzi cyangwa uri umworozi ikintu cya mbere ntabwo watunga utoroye korora nyine ni ukorora sibyo korora kororoka sibyo aravuga ikintu cya mbere ntabwo watunga utoroye ikintu noneho agahita anabaza ngo ese ugire inka cyangwa inka utunze niyagire inka First of all, note that mu muco nyarwanda ibyo inka zose n'abagore ibyo mwana reka tureke ibyo bya kera ariko turebe mu byukuri baje ngo inkutunze nizawe cyangwa nizagira inka ubu ushaka kuvuga iki sibyo ni ngombwa barabibaza mu misango yibuka ni ngombwa se ntago ari ngombwa nuvuga ngo niba perezida wa Repubulika yororoje abanyarwanda first of all ni igikorwa cyiza cyane inkwano aho yava ariho hose sibyo yabagira inka yaba ari impano yaba ari inkwano wowe utanze mu byo wowe watunze byose ndakumenyesha yuko ari inkwano so iyo nawe burya ari nka kera perezida umwami arakunyaga cyangwa se akakugabira ibyo bisobanuye ngo ibyo utunze byose aba bifiteho ububasha so kuba yarageneye umuntu ngo gira inka muramenye banyarwanda undi n'abakoroza undi mureke kuneutraliza gahunda ya gira inka mubaza ngo inka utunze nizawe cyangwa nizagira inka wenda ushobora kubaza bya nibyo gutebya ngo nizakijya mbere ngize bitwaye iki ibyo gutebya nta kintu kubaza ibyo bibazo ntabwo ari ngombwa rwose ariko ibyo byaza ngo nigira inka ntaho ngo rwose ibintu binahera rimwe na rimwe bikagenda binarandaranda buri rimwe na rimwe ugasanga bitangiye kuzana amakano katari keza muntu nadutiranya n'ubutegetsi Lucky twigire ikrete kongo niri ikrete kongo niri se hamwe mwagiye kuza kwambaza ubukene wowe na shita b'abanyagatulika na Lucky murekeza b'abanyagatulika utari born again byagenze bite tubwire rwose ngiye muri mbarane ne kwigaruka ni kuvuga ngo ni wowe uza amabonekerwa aho yagiye abera unahereye aho ngaho kuri ejo bundi muri perezida aganira n'urubyiruko waje kubivugura abantu kuri kamera waje kubivugura abantu wowe ntabwo uri umuntu dore yandi kumureba kandi arankeneye n'umwana we nawe uri murandeba ngo byagenze bite se ni kuvuga ngo abakristo bo muri diocese gatolika ya Nyundo ntabwo ari diocese ya Gisenyi ni ya Nyundo ubwo nabo ku Gisenyi Kibuye umva kandi kana ibintu by'abakono biza ngo bakoze iperereza basanga ngo hari abantu bakiyumva nk'abanyakibuye bakiyumva nk'abanyagisenyi bakiyumva nk'abanyaki nabo gasanga bagiye bakora utugurupe ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ubwo mvuze ibyo ngibyo ndabyibuka hanyuma abakristo muri diyoseze ya Nyundo bajya bagira urugendo nyobokamana rujya gusura icyicaro cyitiriwe Bikira Maria umwamikazi w'abakene noneho ejo bundi mu gihe cyashize mu minsi yashize habaye urwo rugendo rujyayo
ujya gusura uwo murwa ni nkuko nyine abantu bagiye kibaho gusenga uwo murwa uherereye muri paruwasi ya Crete Congo Nili ni paruwasi nyine muzigize diocese ya Nyundo noneho urwo rugendo urumva deja ni ukujya ku uramya cyangwa se kwiyambaza Bikira Maria umwamikazi w'abakene kandi igihugu kirashaka ubukire kirashaka gutera imbere byihuse noneho perezida akaba atumva uburyo abantu bagenda bakamara iminsi itatu mu rugendo bajya kwambaza cyangwa se kwiyambaza umwamikazi w'abakene kandi nubwo ugasanga abantu bafunze bahagaritse imirimo byagenze gute n'abayobozi bakajyayo na minisitiri w'urubyiruko mushuti wa utuma twishima nawe yagiyeyo ngo yagiyeyo ariko mana yanjye yagiyeyo ariko rodeho nawe ngira ngo yaje gusanga ko bitari bikwiye hanyuma perezida yarabinenze avuga ko ari ibintu bidakwiye ko abantu bajya kwambaza cyangwa kuramya ubukene kandi igihugu gishaka ubukire nuko yaravuze ngo kubaka no guhora twibaza perezida Kagame ariko ngo byaramubabaje cyane byo byaramubabaje rwose ndibona bibona nahanga ku nkuru yatambutse kumva aho nshya ni inkuru yanditswe nane ndetse reka ndebe munsi ngo sese kayitare oya kayirugano oya nagari kayitare rugano ni ntawe itonda Jean Claude kayitare se muraziranye kayitare turaziranye perezida Kagame rero sure nawe yahoze ari umutangaza yagize oya okay n'umukono mugezi wa ikibazo cy'abasore n'inkumi babarirwa mu bihumbi bafashe iminsi itatu bajya gusengera ahantu bivugwa ko habonekewe ariko bagiye kuramya ubukene rero byabaje perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ku buryo yakigije n'umunama w'abaminisitiri reka nigire hepfo gatoya ndebe kuri titre ivuga ngo nta kubaka iravuga ngo kubaka ni uguhora twibaza perezida Kagame yibukije urubyiruko ko umuntu ari we wihesha agaciro ari nayo mpamvu leta y'u Rwanda ikomeje gushyira imbaraga mu kubaka ibiramba ihereye ku rubyiruko igahera hasi izamuka no kuva ku mateka bajya imbere yavuze ko muri uko kubaka urubyiruko rukwiye guhora rwibaza impamvu u Rwanda na Afurika muri rusange bihora biri inyuma mu gihe ibihugu byo ku yindi migabane nabyo byazanye iriyobokamana ku isi byo birimo gutera imbere kandi abantu bose ari bamwe ndetse n'ubushobozi bwo bukaba bufite aho buhera naho burangire ati ariko noneho mujye mwibaza kubyibaza ntabwo bisaba ko ugomba kuba ukuze cyane bishaka ko muhera mukiri bato kwibaza ngo u Rwanda Afurika ikibazo ni iki kugira ngo tube tudateye imbere ariko ibindi bihugu byose ku zindi ntara z'isi biteye imbere ko twemera Imana ko turi abantu yaremye kandi bose bemera ko baremwe n'Imana kuki byageze mu Rwanda byageze muri Afurika abo bantu b'Imana bo bagasigara inyuma bese nuko dukwiye gukora cyane konkurusivure reka wenda ni inkuru tunayitambukeho Dr. Utuma twishima abanamba barire ajyayo ngo yarabinenze ajyayo yarabinenze okay. Nukuvuga ngo urumva nawe yashaka ko yaragiyeyo nabonye n'abasenga cyane buri yaravuze atari ko reka njyeyo tujye kureba uko ibintu bimeze agezeyo yarabinenga kugeza ubwo byazamutse bikajya muri cabinet babiganira basanga ari ibintu bidakwiye na gatoya rero n'ubundi biragaragara yuko muri iyi minsi perezida Kagame arimo gusaba by'umwihariko insengero avuga ati ibyo biterane mu bikore nibyo ariko munakore kwemera igihugu freedom of worship ni uburenganzira igihugu kiba cyaratanze kugira ngo cyangwa se wenda ni uburenganzira bwa muntu buri muntu agasenga ibyo ashaka njye mbona hakurya hariya ku irebero se n'ujya ubona ba Buda babandi bo mu Burusiya n'ibandi b'inyamata bagiye n'ejo bundi bakarani bari ntago bizi ahubwo hari na eglise suedoise nsinze ahantu iri hano mu gihugu ariko numvise ambwira ko hari abayehova barahari abayisilamu umuntu afite uburenganzira bwo gusenga abayisilamu donc umuntu afite uburenganzira bwo gusenga ikintu kibujijwe gusa ni ukubyuririraho cyangwa ukabigenera igihugu cy'u Rwanda mu itegeko nshinga ntabwo ari igihugu gishingiye ku idini hari n'ishyaka ryahoze ari ry'abayisilamu rimwe ryabagamo bavanamo isilamu ashyiraho ngo ideal Musa Fazil Harerimana akunda kuvuga ngo baba wa taifa yego ariko buriya babivuga hari impamvu so perezida rero akangurira abantu gusenga yego nta kintu bitwaye ariko noneho dukura amaboko muvuka dukore hanyuma umugabo ukomeye cyane witwa General Museveni perezida wa Uganda yaciye cagu ya yindi wari wariziritseho abantu ngo bajya Kampala ngo gucora ngo bakazana caguwa wagera kuri ka gitumba polisi kagufata ikagufunga kubera ko wakoze ibinyuranyije n'amategeko nabo baciye cagu ariko se mbwira wowe wagiye i Burayi ngo bigende bitiriye myenda ngo harimo batuzana n'iy'abantu ba mpinga nzima bagurira muri Unama igisenyi bajya gushakira we caguwa zavuye ko ariko noneho Museveni yavuze ati iyo myambaro mukwiye kuyicikaho kuko niyo abantu bapfuye umva system ukuntu igenda Museveni yabisobanurira abaturage be ni ukuvuga ngo umuntu niba apfuye ari i Burayi muri famiye yanyu
uzukundi barayi nyine bashingura bitandukanye no kudushingura ntangaho mu Rwanda kandi kire abanyarwanda ntago bambara imyambaro ngo isaze nkiyanje nambaye harije ashobora kwambara umwambaro w'icyumweru kimwe ukwezi ntago yabishaje akabibika akagura ibindi sibyo sama yagera ibyo yambaraga akabibika akagura ibyasama ntuze winter yagera byantuza akabibika akambara ibya winter byo mu gihe cy'ubukonje noneho hari igihe umuntu apfa agifite imyambaro mishya umuryango kayifata iyo myambaro ya indi myinshi kajya muri mu kabati ikayikusanya ikayizinga neza ikajya kuyigurisha kuri baba bacuruzi bayohereza muri Afrika kuko cagwa icuruzwa muri Afrika no mu bihugu bimwe byaziye noneho niba umuntu apfuye bagafata imyambaro ye bakayipakira neza ivarisi kajyana mu isoko cagwa bakayohereza hano muri Afrika hari n'abantu baguri imyambaro y'abana hano ku gisozi nayo yacagwa mumenye yuko haba harimo iyo ngiyo Museveni yavuze y'abantu bitabye Imana yababwiye ati mwaretse tukambara made in Uganda mwokabyara ko no mu Rwanda made in Rwanda ngira ngo nuko amaze iminsi abona perezida yambaye yarabivuze ko no mu Rwanda oya ntago yabivuze ariko ntekereza ko nabona ari amafoto ya perezida yambaye neza akavuga ati ariko ibi bintu ko bidoze neza ara akavuga ati abantu ko mbona bafite abadozi beza twebwe tukabigenza gute ngo tujye dutsapa ibintu byakorewe muri Uganda rwose yavuze ko ari ibintu bakwiye kutongera kugura ubwo nabo bagiye gufata ingamba nyine zo kubihagarika harimo ngo n'imyenda bambara y'abantu bitabye Imana nyine iyo ngiyo okay sibyo ni byiza cyane ariko byagenda kose bagiye kwinjira muri system mu Rwanda rwakoze ibintu cyane hamwe uburyo amajyora imisoro yayo yaba mikeya kugira ngo nkako gatishati wambaye kabe kagura makeya n'ubundi kagura makeya ngakora kagura bine bine by'amadolari bine ntago byoroshye wajya amadolari sha reka twebwe tugurira muri tugura marike raki icyo nemera ufite gihenze ni igikapu nibyo kiriya shema hehe n'aho waruzi yuko ministeri y'uburezi imaze kuberwa na ministeri 16 uhereye kuri mudidi se urasehera kuri mudidi ntago yera kuri mudidi mudidi nawe mudidi nabamba nimba na bavensa biruta ujye umenya se yuko wa ministeri w'inshuti yawe witwa Dr. Pierre Damien habo muremye nawe yarayiyoboye muri za 2018 mudidi yarayiyoboye Emmanuel mudidi yarayiyoboye na Charles Muligande na Charles Muligande mbere yuko ajya muri Minafete nibyo mudidi yasimburaga Colonel Joseph Karemera undi ninde aha ahanga hanimo ndahabona wabanje Dr. Nsengimana Joseph yayoboye ubwo ni mu myaka 29 ishize nibwo turi kubara nande bayiyoboye ahanga hanimo ndahabona Dr. Nsengimana Joseph ndahabona Rwigema Pierre Celeste ndahabona Ngirabanzi Raburiyane ndahabona Colonel Karemera Joseph ndahabona Emmanuel Mudidi muri za 99 ndamubona mu gihe cy'abacita Professeur Renome Murenzi ego ndabona Dr. Mujawa Maria Jean d'Arc muri za 2006 ni wasimbuye Rome ndamubona Madame Dafroze Gahakwa ndamubona Dr. Charles Muligande Dr. Pierre Damien aho muremye Vincent Biruta Dr. Professeur Silas Rwakabamba Silas turamubona Dr. Musafir Papias Marimba yayoboye na uriyo Marimba oya Dr. Eugene Mutimura Mutimura ariko ngo yabacishagamo n'inshyi Dr. wa Maria Valentine twagereza Gaspari ubu ngubu ni uriho sibyo Mutimura sinkimubona Mutimura nakoherereje akantu Ministri Mutimura Eugene ni commentaire y'umuntu ngiye kukubwira kuntu yakavuze nkumva karimo injyana karimo yaravuze ngo Ministri Dr. Mutimura Eugene yashyize impinduka mu burezi yavanye abayobozi mu biro bajya ku mashuri kureba ibibazo bihari education quality awareness campaign iyo ngo wazitangiye iki gikorwa cyatanze umusaruro kuko niho havuye imishinga myinshi yatewe inkunga na banki y'isi imibare y'abana bataga ishuri iragabanuka amashuri ashaje arasanwa abigaga bicaye hasi babona intebe imiyoborere mibi mu mashuri arakosora ntawa kwibagirwa kandi smart classrooms na computers nyinshi mu mashuri kuri manda ye ngo Dr. Eugene niwe wa mbere wahembye udushya dushingiye ku myigire n'imyigishirize mu Rwanda yego ntawa kwibagirwa kandi smart classrooms na computers nyinshi mu mashuri zatanzwe igihe Dr. Eugene yayoboraga Minedic niwe wa mbere wahimbye udushya dushingiye ku myigire n'imyigishirize mu Rwanda n'ibindi utarondora ko wagira ngo niwe wayanditse ngo byashyizwe mu bikorwa nyuma uko myurusyo akoma n'ingasire ubayoboye NCST urayizi NCST wapi izwi cyane mu kiganiro dukunda cyitwa bikora bite
bikora bite nagweze kuri televiziyo kinyura kuri RTV murakoze yari uyu muntu wanditse commentaire wagira ni wowe neza neza somyi waketi no kuri ko imana nabwo ari gye ariko reka mbabaze buriya ngwaze mwe mujya kuri Twitter shema buriya shema yagiye gushaka kutumena yahemutse cyane element ntakosa yakoze nabonye ari dumba umunenga dumba ibiti yari yatemye ibiti arananirwa aratema we aratema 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 umusozi arawurangiza tuzashyikirana cyane umwana niba yigirira karongero Robinson Johnson yari gene ritwa mugisha oya urumva ikintu dumba yamunenze umva raki ikintu dumba yamunenze kirumvikana ntabwo yigeze ashyiramo akantu ko gusaba president ko hagira infrastructures zishyirwa cyangwa uburyo bworereza abanyamuziki bo mu Rwanda gukora ibikorwa byabo bikambukwa umupaka cyangwa se bikagira uburyo biba smart kurushaho nkuko uriya mutipe Igor Mabano yigeze gusaba atari ko dukeneye inzu nziza kandi y'imyidagaduro bahita batwubakira rena urumva rero umuntu afite uburenganzira bwo kunenga n'uburenganzira bw'abantu yego iriya ko ari idea ya element ni idea ya dumba dumba yatemye ibiti ateme ibiti pe dumba ateme ibiti yumva boko njya nkubona ahangaha ku isimbi twese turabafatanya ibikorwa baba abigihugu ndetse na leta ufite ideas nziza zawe ufite platforms nziza ufite oya dumba afite uburenganzira bwo kunenga kandi ibyo yavuze uburenganzira bwo gutambutsa igitekerezo cyawe ibintu element yavuze ni ibintu bya element kandi koko birumvikana umwana w'imyaka 23 uri ku rwego rwa element uzi gukora ibisigo bya rumaga akamenya gucuranga indirimbo z'abantu z'iminota 3 mu myaka ya 23 twese muri Kigali twari twarayisariye bagomba gushyiramo akantu ko gusabanya ko ba perezida wa Repubulika ibyo wina nabyo bizaza dusoreze ku rupfu tuna kwa The Ben oya kwa The Ben barashyinguye kandi twe twayivuze twe twayivuze ubushize ahubwo urupfu rw'umugabo rwaciye igikuba ku isi nta televiziyo kuri iyi si Prigozine umuyobozi cyangwa se fondateur wa Wagner Group wa Wagner Wagner cyangwa Wagner wari gagiyeho no mu Burusiya wese ni umu orthodox oya uri umu akakuru umunyagatolika na shita magica nuko nyigaruke yose ubunyisoma Prigozine nyine ku itariki yapfiriyeho ibintu byo mu Burusiya n'uburyo donc ejo bundi yarapfuye yapfuye ku itariki zingahe reka turi itariki yapfuriyeho buriya ni 23 ngira ngo 23 z'ukwa 8 yego ko yanditswe ku isaha moya ni 19 ku gihe .com noneho icyo gihe apfa abantu baravuze bati Putin ni mu Burusiya giye sinyemyemera abantu bati Putin naramurangije Prigozine muzamubona muri Niger ejo bundi reka reka umva CIA nabonye ivuga itari ko nta buryo Putin yaburamo akaboko mu rupfu rwa Prigozine. Sembeza. Birakekwa ko Wagner, Yevgeny Prigozine wari umuyobozi w'umutwe w'abacanshuro wa Wagner. Yaba yitabye Imana aguye mu mpanuka yarapfuye ntabiriye mu Burusiya. Nyamara uyu muntu turabyumva kimwe. Abakeka ko Wagner Prigozine yaba yaguye muri impanuka babishingira ku kuba izina rye rigaragara ku rutonde rw'abagenzi bari muri iyi ndege hamwe n'abandi bantu 9 even Prigozine umwe mu bantu 10 bari bari mu ndege ya societe Embraer yari ivuye mu murwa mukuru wa Moscow igana mu mujyi wa Moscow niko basoma Moscow iyi wari ko basoma va oye yari ivuye mu murwa mukuru wa Moscow igana mu mujyi wa St Petersburg sibyo St Petersburg nkuko ibiro ntaramakuru by'abarusiya TASS byabitangaje ministeri rero ishinzwe ubutabazi mu Rusiya yatangaje ko abari muri iyi ndege bose bapfuye nubwo bitaramenyekana niba koko uyu mugabo nawe yari ari oya yarapfuye iyi inkuru yanditswe yanditswe bikiba ibyitangazwa kwimpanuka yabaye indege iyi ndege itwaye Prigozine yari mu birometero byinshi turutse ku isi yahanutse nk'ibi ubundi biragoye ko hari impanuka zabera hariya hejuru indege bimaze yamaze gufata ikirere amasinyare yake igishobora kubaho nuko yaburirwa irengera ariko kuba yahanuka muri buri buryo biragoranye nabonyeje umwanaliste kuri Sky Sport kuri Sky News arimo arasobanura ko igishoboka igishobora kuba cyarateye iyo mpanuka ari uko iriya ndege yahagurutse ku kibuga cy'indege yerekeza aho uyu mugabo yari agiye itezemo igisasu noneho yamara kugera mu kirere bakakirekura kuri telekomanda bagahita bamurangiza ikaba nyine baragipakiye mu mizigo hasi hari rero n'abavandimwe barahera muri Mozambique banakunda kudukurikira bakanatwandikira ahantu hitwa Mocimboa da Praia n'ahantu hitwa Mbeo ubwo saba sa RDF se ndetse na RNP n'izindi nzego z'abikorera ndetse n'abanyarwanda bagiye NPD nabonye yaragiye hari n'abanyarwanda bagiye mbere ese wagiye ugiye ukakwemusinga hariya se
ubwo nacangahe kariwe manager wa gukora imiti cy'indege gusa umugaba mukuru w'ingabo za Mozambique CGS Admiral Joachim Mangrase yasuye inzego z'umutekano z'u Rwanda RCF ku cicaro gikuru cyazo giherereye mu mujyi wa Mocimboa da Praia mu ntara ya Cabo Delgado ashimira uruhare rwazo mu kurwanya iterabwoba uzinduka akoze kwa gatatu tariki 25/2023 akaba yarahekejwe n'abayobozi batandukanye mu gisirikare cya Mozambique hanyuma Major General Messis Andre Niposo umugenzuzi mukuru w'ingabo za Mozambique FADM Major General Thiago Alberto Nampere Brigade ya General Ricardo Macuvere ukuriye urwego rw'ubutasi ndetse na Brigade ya General Chongo Vidigare ukuriye ibikorwa bya gisirikare muri Cabo Delgado n'abandi basirikare bakuru Minisiteri y'Ingabo z'u Rwanda yatangaje ko intego nyamukuru y'uruzinduko kwari ukwakira itsinda rishya ry'inzego z'umutekano z'u Rwanda ziheruka koherezwa muri Mozambique ibikorwa byo gukomeza kubumbatira umutekano mu ntara ya Cabo Delgado ndetse no kunanira no kuganira ku bikorwa bihuriweho n'impande zombi kugeza ubu RSF z'icyari cyo ubwo se si Rwanda Security Forces ubwo ni ingabo ingabo z'u Rwanda polisi n'igisirikare ifoto y'urwibutso iriho hangaha kuri Kigali ni Kigali Today ni Kigali Today niho nayisomye inkuru mureke twasoza nkuru yanditswe na Ruzindana Janvier nduva nta kintu twibagiwe ariko niba hari icyo tutavuze ntacyo twibagiwe uretse gukomeza kwifuriza abadive isabato nziza sibyo n'abantu bakaguhibira kabanyuza kuri 0788 35 13 10 kandi ukorera makeya cyane nca make rwose ibyiciro ku giciro nk'icy'umuneke ubyo mbasha kugizihiza basha kugenda neza cyane nuko kandi ku buryo bigaragara neza yuko nta ubundi bigaragara neza yuko rwose nta nayo mwamaye wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi akomeze aguhe kugwiza ubugiri ikindi gahunda yo gukiza ku yini zakomeza eh hanyuma kubasha gukoresha iriya myenda se tubahe numero kuri 0 2 2 19 4 se bagende bakoresha imyenda iri horogo dushate twiza nka kariya shema yambaye bakandikeho bashyiraho na nemutaga shema yambara neza kuwa gatandatu ni mugoroba n'inda y'abasekirite bagende bayikoresha yambaye inkweto nziza za Nike Collection Nike Collection impano wamuzaniye ngira ngo yivanye muri Sweden ingi yavuye muri Sweden nabwo wazanye mikoro nziza reka rero tubifurize amahoro n'amahirwe hanyuma nawe sabe ugira ibyona n'ibyonona ibyona si ubwo ngubwo sa matungo hanyuma ibyonona n'abana ugire kandi ibyo utanga ukomeze ufashe n'abanyarwanda ikindi uzaba umuntu uzajya guhamagara ashaka ikiganiro ujye wumva idea agiye kuzana niba zifite zidufasha ukomeza ubahereza urubuga kuko miliyoni tugiye hafi kuyuzuza utarakora subscribe ayikore kuko kugira ngo 1M yuzure uko byagenda kose twujuje miliyoni kandi miliyoni tuzayifetera uko byagenda kose tuzayifeta tuzaba twicaye muri ntuzi muri galaxy mu ijuru rya gasoge oya kwa Kenzi wakoze cyane mugira amahoro n'amahirwe amen.